Kiracaryamyera, ntabwo kizi ko ugiye kuvuga ko bwije. Umva sha, baracyaryamye. Si wareka ko uransakuriza koko wa mwana? Ariko papa, wagushaka kugira umuntu abyuka muri aya masaha aje gukora iki koko? Hayo iri shuri wajya kwiga ubu koko? Kera nawe ibi bintu warabikora Wa mwana we, uri kubona kera ibi bintu twarabikoraga. Uzi amasaha nabyukaga? Nk'aya masaha nabaga namajije gutura imifuka ibiri y'ibyatsi. Tuyongeze utuntu utabyibura tubiri mu amasegonda 2. Haguruka si bene wanyu. Ah, reka nje kwiga, nta kibazo, ariko ntaribi sha. Nabayeho mbabaye, ibyishimo nabyo mbonye ifatizo, nishima birandenga. Impano zizamuke ku bana b'i Musanze, oh. Sha papa, nta kibazo, aho Imana izabiguhanira. Papa, mwaramutse se? Nta bya papa, ukunyabiza se muri iki gitondo sikwatumye igikoma cyanjye kitanywa. Papa, ntangiye kuba umuntu muzima. Cyakora uri kwisubiraho mwana wa akagabo. Oh my God! Yanabyemeye inzira ugisize kitanasaje. Njyewe.